ntabwo byoroshye gukora mu kabare, ariko wandikiye uwo mukobwa ngo gukora mu kabare umubwire ngo akora n'ahazi. Wandikira uwo mukobwa ufite fiyanse uri hanze umubwire uti ntiworohewe nawe ariko ndabizi. Imana irabizi abantu. Hari ibintu tujya dupfa bijya bitwica tukabona tubibwira, ariko irabizi. Wenda turasubiragaho inyuma. Icya kabiri, ariko mfite ikintu umugaya ngo nuko muri mwe hari abakomeza inyigisho za Balamu. Inyigisho za Balamu kaminuza umushamake cyane. Hari mujya mwumva indirimbo bajya baririmba ngo nta wavuma w'Imana itavumye na ibintu byinshi. Naho ngaho bituruka. Bibiliya iravuga ngo igihe Isirayeli yavaga mu Egiputa bageze mu kibaya cy'Imowabu, ngo umwami witwa Baraki atumiza umupfumu ngo aze kuvuma Isirayeli. Uwo yitwaga Balamu. None bagerageje kubavuma ntibyakunda. Murabyumviseho? Wajya kubavuma? Hari indirimbo baririmbye ngo yakuye inziga z'amagare ya Farawo. Ufite Farawo ingabo za Farawo nazo zagiye kuri hahandi Imana yanze Imana yaciye aho bayigezeho. Gusa nyine aho bitandukanye bambutse, ariko nabo baragezeho ngo benda kwambuka ngo Imana ikuramo mu Kinyarwanda kikaba uruvire mu igare ngo barakoze gusobanura biranga ngo baranyonga biranga. Umwami Balamu abwira Baraki kugira Balamu ati ndabizi kubarwanya ntibikunda noneho bapfuye. Nabyo ngo biranga. Inyigisho za Balamu rero ni iki? Balamu babonye ko bidakunda, Bibiliya iravuga ngo agira umwami Baraki inama aravuga ati ibi bintu ntibikunda, reka nkugire inama yo gushaka indi nzira. Muda kubisoma mu kubara igice cya 25 mwasoma cyangwa no kuri 37. Yes, kubara 25 mirongo ikurikiraho. Ngo aramubwira amugira inama ngo dufata abagore beza. Kumufata abagore beza mubohereze muri Isirayeli. Abagore beza barakunditse nta muntu usanga kubareba kuko yameze nabo mugazabona ngo barabohereza. Bibiliya iravuga ngo mugasomeshe n'abahari ngo babohereza invitation, ubutumire. Bakamubwira ati umukobwa akitambuza akinyuza imbere ye ati nashaka kugutumira iwacu ngo dufite agafete ngo dufite nk'ikirori. By the way, invitation zitaturuka ku Mana musange mu izina rya Yesu. Za invitation zo mu mageti musange izo nizo babara. Nuko kuvuma byananiranye iyo ni inzira Balamu arimo gushakisha. Umukobwa wigeze kuntumira muri geto ye ni kera umudamu wanjye yihanganire, ariko ni kera arambwira ngo naze kumusura nawe agihutare. Aya makuru afite abantu bayashima muri Imana icyubahiro. Umukobwa arambwira mu nzu yiwe ndagenda ngereyo nuko bwaruka mbere nzi kuza umukobwa mvugisha ukuri samba ntabwo ibamo intebe ni gitari ubwo yitwa abakasha ndashyira mu ngaho noneho arinje niwe wari imbere arakingura arambwira ngo fose ngo hano iwanjye ahita se kugira ngo utambuke nanjye nirera ahita ajyama ku gitanda
numva ibitekerezo byanjye bibaye byinshi cyane numva kakire zibaye nyinshi mu mutwe kakire murayizi imibare guteragara mu kubona navuga neza ndicara ku gitanda ubwo nyine yari yagikwiyeho cyose amaguru yari aho umutwe unyiririye aho nakutera hose nari imwegereye navuga sasa nari mfite kangahunda wihangane kandi nigaga kuri teolojiya cyo nigaga kuri kuba pasitori yabaga ahantu yakoraga muri cya kigo cy'ibiragi ntabyo yabaye sorry avuga kigo cy'abafite ubwoba kutavuga I'm sorry ingoma y'ubutaka ndavuga ngo ahantu hari igihe hano mugire kanzagaga tuzabipange neza ariko cyane ngo nuko nta yari muri gusa kandi gakeka ko atari ubukene bwo kubura intebe ndabizi ko abahungu bari hano bafite izo bidikashe cyangwa abakobwa ntukajye muri geto y'umuhungu cyangwa w'umukobwa ni inama nakugira ntuzambe ngo byagutunguye we yabipanze kera barambuye ukagenda warakuguze wowe utabizi nawe ukagenda ngo nukuri ngo nta kibazo ngo n'umwana w'umukajana ibyo bintu bizi mu izina ry'abagabo bari hano bose mu izina ry'abagabo bari nubwo batantumye ngo bavugire ariko icyo si igitekerezo cyiza njyewe mugira inama ntuzabikora ngo batumira abisirayeli ngo bagende bajye iwabo bageze iwabo ngo babigisha gusenga ibigirwamana nibyo rero umwanditsi yandikiye itorero ntabwo ari pawulo ngo muri mwene hari abakurikije inyigisho za baramu ni ukuvuga ngo ni abayobotse ibindi bigirwamana baranasambana nicyo ngo cyari ikibazo cya kabiri ngo muri iri torero ntabwo nzi niba ntamajyana izo nyigisho n'ubuzira cyane n'umwe hari ikintu cyanagaje muri iyi minsi twese dukunda social media ariko hari ikintu nabonye kirantangaza hari abana b'abanyamakuru basigaye bajya mu mihanda agahura n'umwana w'umukobwa akamubwira ngo nazenguke ngo murebe ntabibonye nawe ntabibonye ntabwo kwibuka mu cyongereza kugira ngo utagira ubibone ngo nazenguke ngo murebe kuko nyine nawe akizengurutse utagira akizengurutse uri mineke se ari kureba ngo rero yariye muri byinshi Imana
fiança? Ufite fiança? Kamu ufite cyane ufite umudamu uri mariye? Nakubonye mbona nanjye nawe umeze nk'abandi bahungu. Ariko ni umusore w'Imana mukora ntacyo bitwaye kuba single utarashatse ntabwo ntacyo bafite. Ariko abakobwa ntibakamugurishe. Ngo muri mwebwe hari abakurikije inyigisho za Baramu. Mubare nanjye cyiciro muri iri somo ryose ndeke kubatwara umwanya munini. Ntabwo Imana yabwiye iri torero ngo basenge intebe ya Satani. Wibuka aho icyo gice gihera ngo izakugwa ko ari intebe ya Satani iba. Ntabwo Imana yabwiye ngo musenge iyo ntebe. Oya. Ntabwo Imana yabwiye ngo murwanye Baramu. Icyo kintu cyantangaje cyane. Ntabwo Imana yabwiye ngo bahunge Satani utuye iwabo. Niba ukibajya mu yindi karitsiye ntabwo ari Imana yavuze. Ahubwo Imana yavuze ngo muhabe na Satani ahabe kandi mukomeze mukizwe. Mu Mana bikomeye. Ibintu Imana izakwemera si uko twabayeho inzoga zarashize, ahubwo nuko twakomeje gukizwa n'igihe inzoga zihari. Numvise ari umupasiteri witwa Michel Zishu. Mukomeze mukizwe n'igihe abakobwa ijipo bambaye kimwe cya kabiri. Mukomeze mukizwe. Buriya n'igihe tubaye kuba bafite ibyabo bigeragezo simbizi. Ariko nabo ntabwo bari barabona. Ukomeze ukizwe n'igihe Satani agituye iwawe. N'igihe ukiri mu biryo, igihe ukiri mu migiri. Ukomeze ukizwe igihe udakutwe n'inda. Icyo nicyo itorero rya mbere ryamusaba. Ngo ukizwe nubwo abandi bose basigara barayobotse Baramu. Nubwo abantu bose baba barayobotse Satani, ngo wowe ukomeze ukizwe. Hari ibintu numvishije mu magambo. Hari umwana w'umukobwa numvise arimo kuvuga ngo ubuse bwaba akiri isugi muri iki gihe ngo nyina ni umurozi. Njye nabitekerejeho mwanya munini ngo keretse niba nyina ari umurozi ngo nibwo yaba ari isugi. Yavuga ikintu kinini cyane. Izo ni inyigisho z'abadayimoni. Ndikubwira ngo n'abandi barasambana. Ntabwo babaho muri iki gihe udasambana. Ngo ntabwo babaho muri iki gihe ngo nyine ureke kumenya ngo ibigezweho. N'amashusho ari hanze. Ukizwa muri iki gihe amashusho y'urukozasoni yabaye menshi. Ukizwa muri iki gihe abantu ngo bagashaka kuba amasugi. Ukizwa muri iki gihe ukizwa boyfriend wawe akiri muri ghetto. Ukizwa insengero z'igifunze. Nubwo izo mu Rwanda zose bazifunga, ariko niba uko umutima ufunguye nta kibazo kuzanirayo. Izindi zose zabura ibisabwa, ariko urwawe ntukabura ibisabwa. Ibisabwa murabizi ngo ni sound proof. Umutima wawe ukwiriye kugira sound proof ituma urusaku rw'abazisimu rutakugera mu mutima. Amatorero akwiriye kugira kizimyamoto. Kizimyamoto rero ivuga ngo ni ukwizera mu Efeso igice cya 6 ngo niko dukinisha imyambi yose y'umuriro Satani akurasa. Ndayifite kizimyamoto. Amen. Torero ryanje ryose. Ngo paruwasi ngukwiriye kugira ngo umushumba wize. Umwigisha mukuru mu mwuka wera niba uzakwigisha ngo izo Yesu
mutazi ngo yuzanye ibyo mutazi twese bamwe ngo sibaze se cy'utundi bazata ngo abigisha bakure mu bujiji ikindi gisaba mu matorero ngo ni parking ahantu twe bakane ni kukara uri gufasha kukara kandi amatorero asabye kugira ngo urumuri ruhagije amatara akwiriye n'ijambo ry'Imana ngo ryo bitumukira mu birenge byacu amatorero yacu akwiriye kugira izuruje nubwo na NRL bayifunga ariko ibyo mu mutima bikwiye ko ngo udashare uzihangana ibyo byose yuko haza ngo uzamuha abana abayahudi batabonye iyo babonye irasa n'akawunga ariko umwereje ushobora kuba ukuntu kawunga ibera neza haleluya iriya ngo bari bashoje Imana yavugiye gukora ikintu kigeze gukora ngerabwira ngo mu gitondo kare mu buryo tumaze kureba ngo basanga ngo ikime cyamanutse ngo kimarukana n'utuntu tumeze nk'udufu ngo tumanuka gutyo ngo bona ku musozi harererana ngo barabazanya ngo ikindi giki mu gihe burango manhu ngo ikindi giki manhu ubu ni manhu sizina ni ikibazo ngo ikindi giki ngo baradutora ngo baragusanga ngo bakora ndetse mukuresha azabona ibirenze ibyo mwabonye azabona ibirenze by'abanyamudi babona gitubize umwanzira bitaravuga ngo iby'amaso atarabona ngo n'iby'amatwi atarabona ngo n'ibitaraza muri loji mu miterere utaribwira mu mutima wawe n'ubitekerezo ngo biraba bivuye mu kuko bitekereje ngo nibyo umwami yatubikiye amukiye ngo aho ngo kandi ngo nzamuha no kwibegera ngo ryanditseho apanaga ku isi ngo nzamuha ngo ryanditseho izina rishya ariko urumva kwishana no ibera ku isi bw'ibihinduriza nawe yazina witwe nka Manueli witwe nka Mutabazi nka Mugisha ngo ryanditseho ngo izina rishya ngo ritazwi n'umuntu uwo ari we wese kuko keretse gusa ngo wari hano ni akabanga ke atari kakandi ngo akabanga ibanga rye wenyine ubundi mu baroma bagiraga mujya mu bintu byitwa Jeux Olympiques imikino olympique mujya kubyumva niyo abaroma n'abagiriki barabigiraga cyane bakera nabyo amagana n'amagana yashize noneho kera babaga amatike nk'ayo kwinjira muri stade batagaga ibuye riri special ryo kwinjira niko garagatiye akubwira ati nurita ni akazi kawe bakakinjira bagera ku muryango tukerekana amakipe y'iwabo yakina bakinaga n'inyamaswa barwanaga n'inyamaswa muri za stade cyangwa ngo uwatsinze wahawe ngo ibuye ridasanzwe bagakrafutingaho izina rye bakaryandikaho bakavuga bati iki gikombe mwana mubonekera ngo umesha hari igikombe kiri mu bucupa bw'ejo bazandikaho izina rye akaryana n'iryaye witwa Patrick vuga izina rya kinyarwanda witwa Mutabagiza ngo nzamwita izina rishya ritari Mutabagiza reka ndatabaye ngo rizwi gusa n'Imana n'uwari hawe kandi barimo izakuzura kuko ayakajyana n'ibyo twavukiye baraza kugira ngo datangise ndatabaye ari gukina nimwumva ko ari intambara nini cyane arwana kabere wa ahandi ntabwo yuko tuzabona noneho atari amazina y'intambara ari amazina y'ikumisha ari amazina y'iki reka ubwire ntabwo ushobora kunesha utarwaye ihangana urwane ubusore buravuna nawe buravuna kuba umusore muri iki gihe kwifata n'abakobwa bari hanze biragoye kugira igishoro kuri si ukunda ibintu by'idini
ibintu kuri manda ngo tumuka ntabwo turi umunyarwanda mfite amaso y'Inyarwanda abakobwa turabona abakobwa turasa naho muri hasa biragoye ariko nitujye tuzareba n'ugukirwa kandi abakobwa bakomeje kuba beza urasigaye mu mubare nabi ubona gutya turakomeza tugabaye birakomeye kuba umugore muri iki gihe biragoye hari igihe wajya nko muri salo de coiffure akakogosha akakohereza mu kumba abanje kandi abantu bari hano bari gushobora yize amasaro mwese mwiyogoshesha waboza umutwe nabi igitsina kinyuranye n'icyaha niba uri umuhungu uba witeguye kuri buhure n'umukobwa cyangwa umudamu niba uri umudamu simbizi impamvu abadamu kugira ngo n'inzara ngo hari n'abahungu babasiga inzara hari umuntu warize gushaka guhindura hari abantu kera kajyaga twaza hari umukobwa ajyaga abariza mu mutwe akarenza akakugera aho ngaho atari mu itorero abahungu ku murongo ntabwo turi ku murongo twese tuzi umurongo wibwira ngo washaka kwiyogoshesha babwira mugenzi ati ngiye hano mu mujyi uti yesi ngiye kwiyogoshesha ntabwo kuko hari amasaro atoya mu mujyi iriya mu mujyi ariko niba umukobwa uwo mukobwa yarabo sinzi akagarukira aho ngaho noneho natwagize ngo abahungu bajyaga yose ntabwo bajyanayo ariko icyo bazatwemera ni iki ngo nuko tuzakomeza gukizwa tuvuye no muri salo zo mu mujyi na za masaje na za sawuna zibaha ariko mugakomeza mugakizwa nicyo nicyo kizatuma bahemba nicyo ntabwo muzashira se ntabwo zakomeza iyindi bigenda biza isi baravuga ngo isi yabaye umudugudu ibiri muri Amerika umunsi umwe bica byageze hano n'ibiri hano bica byageze ku isi hose ntabwo rero bizashira icyo bazatembera rero ni uko bizakomeza guhinduka tugakomeza kuba nk'abantu kandi mwumve ikintu cyanangaje kubera ko njye maze iminsi ns'abantu turi kwitekerezaho cyane urwandiko rubanza rwitwa ngo rwandikiwe mu itorero ryitwa Simuruna ho ntabwo bavugiye ikibazo cyo gusambana neba bavuga ikibazo cyo gutoteza abakristo ni ukuvuga mu itorero ryaho ryari ikibazo cyo gusambana aho abakristo babo batotezwa cyane satani aje gutoteza bitewe ubwabo asanga nibatombe ntibishoboka arahindura rero azana indaya satani ahora ahindura sitateji ntabwo ibyo abahungu batubwiye n'ibyo abakobwa batubwiye ari ikimenyetso cy'urukundo hano numva bavuga ngo kuryamana ngo byerekana ko bakundanye ariko mwana we icyaguha amaso yawe agahumuka uzabimenya niba umuhungu agukunda nubwo mutaryama azakomeza gukunda niba agukunda ariko niba ashaka gusanga ni ngombwa azajya gushakira ahandi niba yinje icyo kinyarwanda ni inda hazajya gushaka undi mukiriya icyaguha amaso ukabireba iyo umuhungu akubwira niba hari ijambo rishimisha umutima reka umukobwa yize kumbwira ngo arankunda kera nari nyiranga segonderi hari umukobwa twabonaga noneho arambwira ngo I love you yewe ntakamere mbega ibintu ariko ako nijoro nkabura ibitotsi nkareba biriya bintu nijoro bibwiye
kumva namusitotse ngamutera amaguru niki cyambayeho ubu ngubu nibura Bibiliya ivuga nkiri umwana nyine natekerezaga nk'umwana ariko umaze gukura ndabyumva nani kuri bushize imbwa ishoboye kuvuga yabwira inyama ngo I love you ndikunda inyama ndikunda inyama cyane imbwa ishoboye kuvuga icyongereza ikabona ubushobozi bwo kuvugana n'inyama yayibwira ati wa nyama I love you kabisa abasore benshi za I love you zabo ni nk'izo zimbwa ku nyama aramukarikira kwaba aramubaha mu mibare aravuga ati kuva byaranze reka tumukarikire tumufatira ahandi ukaba ari umwana wakuriye wenda ahantu nta hantu yeza kubwira ko bagukunda wumva ari ukumva umutima urahagaze ukuri mwayamwe marano akubona n'imboga zo kurara ufite amaso rero ntarebe ibiri gukora ntabwo bizakubuza gushaka uri mwiza urasa neza ahantu havuga neza iyi bawa ishitera kwanza bakoranyije neza gusa wano bazi hano hari abantu beza uri mwiza abahungu muri beza murasa na neza nta kintu ukeneye kugira ngo bana we Imana ngo yadukuze kera kugeza aho itangwa n'umwana wayo uwo muhungu yakwitanga ku bwawe ufite mu diaspora kugira ngo kubohereze amafoto yawe wambaye ubusa aruwayohereje arayoba nkuko wayohereza umuririmbyi akagera kuri paruwasi kandi yanditseho n'amagambo ahantu nabaga muri paruwasi sinyivuga nayo bagavuga we nta paruwasi mfite ariko mbere nayo bagakora noneho umukobwa ari gutetera n'umuhungu baririmbana umuhungu amwohereza ubusaje kwibonana abantu bose baba bafite Samusha kumene yicira. Niba tunaziranye ndakisanye muzanyiriza bishaka kwibona. Niba utanyemeza none kucyure kwibona. Ngo nari Christmas ngo ni happy new year. Teteka ndabizi ko Christmas nacho. Ako tubyera bishaka. No. Yani kabisa ndende. Ajya bahereje muri link. Aheza mukuru w'itorero wacu. Mukuru w'itorero bamubwira ati papa ati bari tuvugane haraje. Araye. Ari umuntu turamuzi n'umukobwa turamuzi. Amakuru yari muri iyo message. Nyine ko pasiteri nyine nakundi. Kuringa mabanga ose ariko ibyo ari gobe kuri niko. Ukomere mushikame ngutaka kwizera kwayo. Satani afite amayeri menshi niyo ngo munyamaso zose nta yari ifite uburiganya bwa Satani kubwira inzoka muri ibi biyo azanye inshukizo Satani afite ubwenge budashobora gutekereza iyo umugabo atakugerageje umwana arakugerageza iyo umwana atakugerageje umugore arakugerageza iyo atakugerageje ku kazi arakugerageza iyo atakugerageje abaturanyi cyangwa no kuri paruwasi ahantu h'igeragezo Mubi ikintu cyatangaje watekereje muri iyi minsi mujya mu magambo ni muzaturirimbaga mujya mu kuririmbaga avuga ibintu by'imigani by'abantu bamukiriraga ibintu cyane ntabwo abandi twe baba bavuga mujya mu abandi nitwe hano ku maparuwasi n'abavuga komera nushobora kwihana kuri ndi imbere y'Imana n'imbere yayo kandi Imana izakureka amina ifite ikintu uzaguha sinzi ariko kumera izina ryawe uzasanga ryanditse muri cya gitabo uzahagarara imbere y'Imana utekutse
ese mwese muri hano ubu mwashobora kutwereka telefone zanyu mukamubwira ngo murebe mesaje ko mushaka tuzisome nta kibazo nako gakwegera ko gafite ikuzo reka duhamuha bakagisenge ntabwo umbe ijambo ririmo Pawulo na Pawulo Yesaya yanditse riravuga ngo umuntu akwitekerezaho cyane ngo numira mu mazi nzaba ndi kumwe nawe kandi muri no mu muriro ntabwo uzashya kuko ndi Uwiteka n'Imana yawe. Ibigaragazo byinshi ntabwo Imana yemera ko bivaho ahubwo iratureka ngo irebe umuntu yitwara. Muzi ko yapfushije abana bose umugore agasigara kubera icyo atapfuye. Satani yaramuzi arafatisha uyu nawe azamufasha gusigara. Ntabwo umugore we yapfuye kuko yarafatanyije agashitani ngo niba wamubwiraga ariko wanyitutse akunda akamusonga. Satani ngo arakatyewe ubisinga ko namwicaye ngo nawe arahagije azamukura myokose. Komera mu bigeragezo uko byaba byitwa kose. Komera wihemuka hafi y'Imana. Umubyeyi ngwino turebe kakareba avuga ngo Yesu bana nanjye nubwo ntasigana ariko ndiko nibiki bana nanjye mu bigeragezo kandi niba nawe watsinzwe none uyu munsi ntiwabure gutsindwa turirimba gato hanyuma twari gusenga. Amen. Uri chemfunye museno rwakubanga ndi nawe ngasikurira mukama mbuyana uri chembare cyange rwakubanga ndi nawe jetsaba museno beranange Yesu wange
biragoye gukizwa uri umupfakazi, biragoye gukizwa udafite akazi, biragoye gukizwa uri urubyiruko, biragoye gukizwa n'ibyo tubona hanze. Turasaba kugira ngo Mwuka Wera adukomeze, Mwuka Wera atuyobore, Mwuka Wera atwigishe, Mwuka Wera aduhumure amaso, Mwuka Wera aturwanirira, Mwuka Wera adushoboze, Mwuka Wera abane natwe, Mwuka Wera abane natwe, Mwuka Wera abane natwe, ubane n'urubyiruko ruraha, ubane n'abagore baraha, ubane n'abagabo baraha, ubane na buri wese buri cyiciro, ubane n'abana, ubane n'abakuze. Turakwihaye, ntabwo twabyishoboza ubwacu, ariko ijambo ryawe riravuga ngo dushobozwa nawe wenyine Kristo, kuko ari wowe uduha imbaraga. Dukeneye imbaraga Mana, dukeneye Mwuka Wera kutuyobora, uganirize umutima wa buri muntu wese, icyangwa ukavugana n'umutima wa buri wese kugira ngo amenye igikwiye, amenye gutandukanya ibyishushanyo n'iby'ukuri, ikinyoma n'ukuri, atahura imigambi y'isi y'umwijima, amenye icyo ushaka ku bugingo bwe. Mana turakwihaye, Mana turagukeneye, turasaba umugisha Mana ubwoko bwawe hano, ngo uyu munsi ujye ku bisanzwe mu buzima bwabo, ngo uyu munsi ujye ku bisanzwe mu miryango yabo, uyu munsi ujye ku bisanzwe mu bakoranye, mu maparuwasi yabo, mu miryango yabo, n'aho batuye. Ubarindire aho bari, ubarindire aho bari, ubarindire aho bari. Ndagushima ko ubana natwe iteka, kandi dushoboza Abana zo kwera imbuto, dushoboza kwera imbuto zikwiriye amihane mu gihe gisa n'iki. Icyo kugarukire ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.